Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya mbere cyo mu Minove. Muri icyo gihe Rwabugiri yari i Bugoyi, yumva ko kwa Nyamunonoka wo mu Minove bongeye kuganda bakimana amakoro y'ibwami, kandi mu gihe yateraga i Butembo no mu Buhunde naho harimo. Aho yumviye ko bigometse, yoherezayo ingangurarugo n'incozamihigo n'igice kimwe cy'abarasa, ni ukuvuga inkotanyi ubwazo. Muri iryo tabaro nibwo Nzigiye yacaga ibintu aregana, nibwo yarize bamwe mu bo mu ngabo zatabaye nka Nyiringango na bene se Rugango, Gahima na Kanyamibwa, nka Ngamije na Rwayitare na Kabahigi, nka Murebwabugabo wa Ndungutse na Rutaburingoga n'abahungu be bombi, nka Nyirindekwe ya Mufubo, umurasa mwene wabo wa Kabaka, umutware wo mu Gisaka cy'Uburasa. Ingabo zahatejwe zararwanye kandi ziranesha, zifata Nyamunonoka wahategekaga n'abagore be babiri, babasangisha Rwabugiri i Bugoyi mu rugerero. Ubwo byari bikwiye guhimbaza Rwabugiri akakirana umunezero ingabo ze zitabarukanye ishya ringana rityo, ariko byagenze nabi. Ntabwo yakiriye ingabo ze bihagije, kuko bamwe muri bo kandi b'ingenzi bari bararezwe ubugome bwo kugambanira Nyirimigabo bakiri mu itabaro. Aho kubakira neza yari mu migambi yo kubatanga ngo bapfe, ariko nabyo byabanje kumurushya, cyane cyane ibyo kwica Nyiringango. Kandi ni mu gihe kwica ingabo zitabarutse kandi zitabarukanye umusango munini byari biruhije. Yabaye abihagaritse, atanga ingororano uko bisanzwe, hanyuma asigara ashaka urwiyenzo kuri Nyiringango. Yarushakiye kuri Munigankiko wa Buki, umusinga w'umuhabwa, aramwoshya ngo aze guhiga Nyiringango ubugabo. Munigankiko asanga bimukomereye kugira ngo ahige Nyiringango ubugabo. Abwira Rwabugiri ati sinabona uwo ntangaho umugabo ngo yemeze ko ndusha Nyiringango ubutwari. Rwabugiri amumara ubwoba ati ndagushakira uwo uri butangeho umugabo. Ararika Rutore rwa Sagatwa w'umusharangabo atuze gutsindisha Nyiringango naza guhiga na Munigankiko ubugabo. Rutore aremera. Bwije Rwabugiri atanga inzoga y'imihigo. Muri iyo mihigo niho Rwabugiri yari yategeye Nyiringango, kuko abahigaga ubugabo mu buryo bwo guhwana ari byo kuburana ubugabo, bombi bararahiraga bagakizwa n'abagabo babaga batanze, utsinzwe akicwa kuko yarahiye umwami ibinyoma. Nicyo rero Rwabugiri yashakaga kugeraho. Muri iyo nkera baririmbye Nyiringango avuze icyivugo cya mbere, Munigankiko nawe avuga iki. Niko byagendaga ku bahwanaga, ariko kuburana ubugabo umwe akabutsindira undi. Abantu bari aho babonaga ko Munigankiko yasaze, ariko Nyiringango we yabonaga ko bitewe na Rwabugiri, bituma abanza kwifata, abwira Munigankiko ati komeza uhige, njye ndabiretse, ikiguteye kumpangara nicyo kimbujije guhiga nawe ubugabo. Rwabugiri abaza Nyiringango ati kuki wanga guhigana mugenzi wawe mwabyirukanye kandi ingabo mwatowemo ziri hano, hari icyo biruhijemo? Ati ukwiye guhiga abo mwatabaranye, nibo mutanganaho abagabo barabakiza, kandi ntukishinge ngo uvuge ko Urusha abantu bose ubugabo, wigira akataraboneka. Abandi babwira Nyiringango bati komeza uhige turebe amaherezo y'ibi ayo ari yo. Koko arakomeza avuga ibyivugo, uko avuze icye niko Munigankiko nawe yavugaga icye. Bageze aho bicara imbere ya Rwabugiri bahiga ubugabo. Munigankiko atanga Rutore h'umugabo, Nyiringango aramwemera. Rwabugiri aramuhamagara ngo aze akize urusha undi ubugabo. Rutore arahaguruka avuga icyivugo ati ndi mugabo ugendera inkomeri neza wa Rugambwa mu Rugunga rwa Gashara, impunzi zaragiye ndasigara. Ati Nyiringango arusha abantu 10 bandusha, nanjye nkarusha 10 rirusha Munigankiko. Birumvikana ko Rutore yabaye umwihare, akavuga ukuri ntashobuje, akerekana uko Nyiringango ari intwari, n'uko we ubwe Rutore amuri inyuma cyane, n'uko Munigankiko ari inyuma ye cyane. Rwabugiri we yari yizeye neza ko Rutore atsindisha Nyiringango. Yumvise ko avugishije ukuri ararakara. Nyiringango na bagenzi be babona ko Rwabugiri yabigiriye urwiyenzo, kuko nyuma Rwabugiri yamubwiye ati umwanya uri umugabo, ngaho duhige. Ahari yibwiraga ko ari butinye, ariko ntiyabitinye, yaramwubahutse barahiga koko. Ingangurarugo zari zashiritse ubwoba, nabo bari babaye nka Nyiringango. Rwabugiri nawe arirakaza agira ngo nibabibona bagira ubwoba, ariko ntabwo yabateye, ahubwo baramuhangaye cyane, abafite imidende barayambara, na Rwabugiri ahamagaza uwe arawambara. Ubwo Rwabugiri na Nyiringango bari bahagaze bombi bavuga ibyivugo kandi barakaye. Uburakari bwa Nyiringango bumutera kubyimba, aragara, bituma umudende ucika ugiye kugwa hasi arawuramira. Ingangurarugo ziramwogeza cyane, batarawuciye Rugambwa abagabo bagarukira mu mahina, kirimbuzi cy'amacumu, inkirane ya Nyagahinga. Rwabugiri ngo abyumva atyo, nawe arikaza cyane ngo n'uwucike, ariko ntiwacika. Bitinze abatware bahwamika umuriro, umwe amuturuka inyuma arawudohora uragwa, bariyamirira batarawuciye inkotanyi cyane yabyirutse neza. Noneho Rwabugiri nawe aranezerwa kuko ngo aciye umudende. Biba bityo, Nyiringango atikura umudende we mu nzoga awukomerezamo, ahamagara Munigankiko bahoze bahiga ubugabo, atumva ko uri umugabo, ngaho hangara iyi nzoga irimo umudende uyisome turebe. Ubwo byari bimaze gukomera kurusha mbere, kandi bene iyo nzoga yanyobwaga n'umugabo igasiba undi. Ubwo Nzigiye abwira Rwabugiri agira ngo amukaze, aterega Rwabugiri ndabona Nyiringango ari inkuba, nawe kandi ndakuzi urinde inkuba. None ubwo nta nkuba ebyiri zibana mu gicu kimwe ngo bishoboke. Nyamuna natakwica uzamwica, uko muri babiri umwe azica undi. Arongera atariko kandi kibimbuzi cy'amacumu si uwo kuva mu ngabo, rubangura amakuza si uwo kuva mu ngabo. Mbese Nzigiye yari mwotsa umupfubye. Byageze aho iyo nkera irapfuba, ingangurarugo zirihagurukira zijya mu biraro byazo. Rwabugiri atinya kugira icyo yakora muri iryo joro. Hashize iminsi mike Rwabugiri yohereza Rutishereka rwa Sentama gufata Nyiringango ya Nyagahinga, ariko byari urwiyenzo kuko yari azi neza ko Rutishereka ari inshuti ya Nyiringango, kandi umuhungu we Rwayitare nawe yari yarareganywe na Nyiringango basangiye icyaha. Ubwo yabigiriraga kubateranya no gushaka urwiyenzo kuri Rutishereka ngo natamufata amuzane ari imbohe, Rwabugiri amwice mu kigwi cye, kandi niyemera gutera Nyiringango amwice amwisasire apfe nyuma ye. Nuko Rutishereka apfa kwemera aragenda, ariko ari uguseta inzira ibirenge. Ageze kwa Nyiringango arakirwa neza, banywa inzoga. Bitinze Rutishereka amubwira ko ibwami bamumutumye. Undi ati ntiwamenya icyo banshakira. Rutishereka amubwira ko ari ukumwica. Nyiringango ati Rwabugiri ndamuzi, ibyo yabigiriye kugira ngo nkwice cyangwa amenye ko wabaye umwanzi mpfe nkugaye. Ati ngaho twinywera inzoga, uraba unjyana haracyari kare. Bakomeza kwinywera inzoga, bigeze aho Nyiringango arahaguruka baragenda. Ariko Rutishereka atinya kumuboha kandi aribyo byari ngombwa. Benda kugera ibwami Nyiringango arabimwibutsa ati nshyira ingoyi ku maboko bataza gukeka ko ndi butwarane, bivuga kwirwanaho. Rutishereka amushyira ingoyi ku maboko yombi ayasubiza inyuma, ariko buhoro amushyira Rwabugiri aramutanga. Ubwo yicana bene Nyagahinga abandi ari bo Rugango, Gahima na Kanyamibwa, yica na Murebwabugabo wa Ndungutse. Ndungutse amenya ko umuhungu we yapfuye ariyahura. Yari kwa Rwabugiri i Mabungo mu Bufumbira, yari umwiru mukuru. Rutaburingoga amumena amaso, yica n'abana be. Rwayitare arababarirwa ariko Banyagase, Ngamije arababarirwa ariko Banyagase Rudakemwa, Kabahigi murumuna wa Mugugu arababarirwa, na Nyirindekwe wo mu Burasa mwene wabo wa Kabaka. Abapfuye bose ngo bahorerwaga Nyirimigabo. Icyakora n'ubwo wenda abamuhorewe baba bararenganye, ntibamukundaga kuko atagiraga imbabazi. Abantu bamuhebeye aho Rwabugiri yiciye Nkoronko agashaka gukiza abana be babiri n'umugore we Sharankima, ariko Nyirimigabo akanga akemeza ko bapfa hagasigara Ndangamyambi Musa ngo azajye aterekera umuzimu wa Nkoronko igihe yateye ibwami. Kandi rero na Rwampembwe yazize ko Nyirimigabo yamwitaritse, iyo adashaka kwapfa ntabwo Rwabugiri aba yaramwishe. Mbese rwose ntawe yahakirwaga, ahubwo yararenganyaga. Aho apfiriye hishimye benshi, ariko rero yasimbuwe na Nzigiye ya Rwishyura, ni nawe wakoze nabi bikabije. We yicishije ingabo zitabarutse ishyanga kandi zari zatabarukanye umwami waho Nyamunonoka. Nyuma y'icyo gitero Rwabugiri yararuhutse, arangiza imyaka 7 ari ntaho yongeye gutera. Rero n'ingabo z'Imena